Yesu niwe shuti yacu, ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha, akatwuzuza na si. Yesu ashimwe. Abari mu rusengero ndabasuhuje, hanyuma n'abazumva ijambo ry'Imana kuri Kwizera Yesu TV, namwe mwese mwese ndabasuhuje mu izina rya Yesu. Imana ibahe imigisha. Twizeye umwanya mwiza wo kumva ijambo ry'Imana, ijambo Imana yateguriye tugiye kumva kandi igiye guhembura imitima yacu. Ndabanza kwihanganisha Abanyarwanda turimo guca mu bihe bikomeye byo kwibuka. Imana ikomeze kubana natwe no kudukomeza no kudukomereza mu mwanya mwiza wo gukomeza kuyikunda no kuyubaha mu izina rya Yesu. Tugiye rero kureba ijambo ry'Imana tubona mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Luka, ibice 12 umurongo umwe wa 35 gusa. Umutwe w'ayo magambo uravuga ngo tube maso dutegereje kugaruka k'Umwami Yesu. Hanyuma umurongo tugiye gusoma Imana yateguye, aho Imana ashatse ko twumva nk'ijambo nyine ryayo uyu mwanya, ni umurongo wa 35 uvuga ngo muhore mukenyeye kandi amatabaza yanyu yake. Yesu ashimwe. Ni ijambo ryiza cyane, ni ijambo ryerekana yuko umuntu wese uwo ari we wese akwiye kuba mu mwanya Yesu ari gusaba hano. Yesu ari gusaba ibintu bibiri urebye bikomeye ngo umuhore mukenyeye, icyo ni kimwe. Hanyuma ikindi, amatabaza yanyu yake. Harimo imyambaro, hakabamo n'amatabaza. Urebye ikinyarwanda kiba kiri hano, urubyiruko abantu yenda bakiri bato hari ibyo yenda batumva cyane, nk'iyo gukenyera urubyiruko sinzi ko yenda babyumva mu buryo bworoshye, ariko abantu ba kera bumva gukenyera icyo ari cyo. Akenshi gukenyera ni ugukenyera imyenda y'imishanana cyangwa imyenda nyine biriya bya kinyarwanda, gukenyera gukenyera imyenda, gukenyera mbese bya kinyarwanda. Urebye iyi mvugo yumva cyane neza n'abantu bashusha akanguhe cyangwa se n'abantu ba kera cyangwa se n'abantu bamaze igihe. Noneho aha kabona ngo amatabaza, ubu ngubu hariho amatara, urakanda inteributeri itara rikaka, hari uburyo bw'amatara mbese bugezweho bw'iki gihe. Amatabaza nayo yabayeho mu gihe cyashize, urebye yasimbuwe n'amatara meza agezweho. Amatabaza ushatse bavugana ushobora kuvuga agatadowa nk'abasore cyangwa se inkumi cyangwa se abana bakiri bato, ntabwo bashobora kumva mu buryo bworoshye agatadowa icyo ari cyo. Itabaza naryo riza muri ubwo buryo bwa kera mbese, ariko ni amatara mbese, amatara amurika, amatara acanye, nicyo bisobanuye. Yesu rero abwira abantu ibijyanye n'ukuntu azagaruka, kuko Yesu ijambo ry'Imana rivuga ko Yesu azagaruka akaza nk'uko umujura aza atunguye nyir'urugo uryamye n'umuryango we, baryamye nijoro baba basinziriye, baryamye bazi ko buri buke mbese nta kibi kibaye, bakiyorosa agashyuhe kakaza bagasinzira rwose baguwe neza, bari mu nzu yabo, inzu yabo bari cyangwa se bari ahantu nyine bagomba kuba mu buryo busanzwe budafite ikibazo. Noneho umujura w'akaza nijoro yapanze gahunda, nuko akaza abatunguye basinziriye,
agacukura inzu akenshi kuba bigenzaga ubwo kera sinzi ubwo ndabicukura byoroshye kuko nta mabeto bubakesha n'ibiki byose ariko abajura bazaga nijoro bagapfumura inzu cyangwa se bakicurugi ibyo byose bakabikora nyine umunyururugo asinziriye nabe basinziriye nuko kubw'amahirwe make nyururugo akaza kwibwa n'abajura bamuteye kuko yabaga atiteguye atazi ko hari buza abajura kandi akaba asinziriye nkuko yindi agomba kuba asinziriye nkuko yindi bigomba kuba bimeze nijoro ku muntu wese kuko umuntu wese nijoro akenshi iyo adafite impamvu zindi umuntu aba asinziriye Yesu aratanga urugero rukomeye gutya yabanje kuvuga ku myambaro avuga ati mugomba guhora mukenyeye mu by'ukuri aya magambo dusomye aha asa nkaho agendaga agakora ku yandi yavuze y'abakobwa icumi bari bategereje Yesu bari bategereje umukwe batanu ngo bari abapfu abandi batanu bari abanyabwenge bose bari bafite amatabaza icyo gihe abapfu bari bafite amatabaza n'abanyabwenge bari bafite amatabaza itandukaniro ryabaye gusa ko umukwe yaje abapfu bo nta mavuta bafite ngo nabo bahite bacana abanyabwenge bari bafite amavuta bahita bacana nuko abanyabwenge nyine numva ko bo byarabahiriye nyine baracanye umukwe asanga biteguye abapfu ngo bagiye kugura amavuta nabo ngo baze gucana ariko basanga umukwe yamaze gukinga urugi ndibwira ko aya magambo arakomoza aho ngaho n'ubundi ngo muhore mukenyeye urumva umukwe agomba gusanga nyine abamutegereje bakenyeye bambaye bikwije bambaye neza imyambaro imeshe cyangwa se mishyashya ijyanye n'ubukwe Yesu ari kuvuga yuko abantu bakwiye guhora bakenyeye ubundi akenshi Bibiliya ivuga gukenyera cyangwa se ivuga imyambaro ibishaka kuvuga imirimo myiza tugomba kuba dufite ibikorwa byiza tugomba kuba dufite gufasha abantu gusura abarwayi imirimo myiza mbese yose ishoboka Bibiliya ifata nk'imyambaro ubwo rero Yesu avuga ko umuntu uzi ubwenge akwiye guhora akenyeye mbese kuba warakiriye Yesu ni ikintu kimwe cy'ingenzi kugira ngo ubone agakiza ariko ugomba no kuba ufite imyambaro ugomba kuba ufite imirimo myiza izaguherekeza ahangaha gukenyera ushobora kuvuga imyambaro ariko ushobora no gushyiramo kuba uri umuntu ubereye kuba wajyanwa aho ugomba kujya heza ugomba kuba ufite agakiza ugomba kuba ufite Yesu muri wowe nicyo cy'ingenzi cyane hanyuma kandi ukabaho kuri umuntu ukwiye kujya mu bukwe bwiyubashye bwa Yesu ubwo rero umuntu uzi ubwenge umukristo mwiza akwiye kuba nyine yarakiriye Yesu mu bugingo bwe ariko anambaye neza afite imirimo myiza ku buryo mbese umukwe azasanga umuntu koko aberewe no kuba yajyanwa kandi akajyanwa ku buryo bitamukoze isoni ageze mu bandi kuko urumva ni umukwe hano bari kuvuga umukwe mu by'ukuri ni uvugwa umuntu agomba kuba yambaye neza imyambaro myiza kandi afite na Yesu mu bugingo bwe mu yandi magambo umuntu agomba kuba afite Yesu mu bugingo bwe kandi akaba afite mu by'ukuri n'imirimo myiza izamuherekeza ikindi avuze hano kugira ngo amatabaza yanyu yake amatabaza ni ikintu cyiza nyine ariko amatabaza atabashije kwaka ntacyo abamaze ari nabyo nyine byabaye ikibazo kuba bari abakobwa b'abapfu bo bisanze nta mavuta bafite bityo amatabaza yabo ntiyabashije kwaka ntacyo yabamariye amatabaza rero ushobora kuvuga itabaza ariko ntacyo rikumariye Yesu ari kuvuga ati muhore mukenyeye kandi amatabaza yanyu yake ubundi muri iyi si dufite nyine umukoro ukomeye dufite ibitatworoheye ubu bamwe hari abafite amakwe bari mu byishimo hari abandi bari mu kiriyo
abandi barimo kwibuka n'abandi mbese Yesu we azaza adusanga mu buzima turimo bwo muri isi busanzwe azasanga abenda bamwe bishimye abandi bababaye Yesu azasanga abantu bari mu buzima bwabo bwa buri munsi azaza atunguranye nkuko umujura atunguranye n'inzu nyirurugo Yesu nawe azaza atunguye Yesu ntabwo azasanga abantu bose bari mu buzima bumwe bamwe bazaba bishimye abandi bazaba bari mu bibazo ariko Yesu naza icyo ashaka nuko ari abishimye n'abababaye bose arifuza ko yazasanga bakenyeye kandi amatabaza yabo yaka bityo rero no kwango ubuzima bwose umuntu arimo uyu munsi ubuzima uko bwawe meze kose ntibutume utaba umuntu witeguye ko Yesu agutunguye adutunguye yasanga nyine witeguye mu yandi magambo Yesu ntazaduteguza ko agiye kuza bityo ubuzima bwose umuntu arimo akwiye kuba umuntu witeguye Yesu witegure Yesu wishimye witegure Yesu uri mu bihe bitari byiza uko byamera kose Yesu azasange twiteguye icyo nifuza nuko umuntu wese yamererwa neza icyo nifuza cyose nuko umuntu wese yaba mu buzima bwiza icyo nifuriza umuntu wese nuko yagira ubuzima bwiza burangwa n'ibyishimo burangwa n'umunezero ariko igihe bitabaye gutyo nabyo ntibitume Yesu yasanga utiteguye uro tuba abantu Yesu yasanga twiteguye uko ubuzima bwacu bwa bumeze uko ariko kose twihangane abafite ibibazo abafite ubuzima bugoye abari guca mu minsi iruhije mu minsi igoye n'abandi bishimye nabo bariho twese hamwe tuba abantu twiteguye kwakira Yesu kuko Yesu azaza atitaye uko ubuzima bw'umuntu bumeze azaza atunguranye uko azagusanga uko ariko kose ikingenzi nuko Yesu azasanga umuntu wese yiteguye muhore mukenyeye kandi amatabaza yanyu yake nicyo Yesu ashaka Yesu ntabwo ari kuvuga ku buzima umuntu yaba arimo suvuga ko atabwitayeho ariko hano ntacyo amuvugaho icyo ashaka nuko umuntu wese aba maso uko ubuzima bwawe bumeze uko ariko kose mwami Yesu tugushimiye ijambo ryawe turacyari mu isi turi mu isi uyu munsi tuba twishimye ejo tukaba tubabaye turi mu isi uyu munsi tuba tubabaye ejo tukishima ibyo ngibyo niko bimeze kuri iyi si ntawe ufite urukingo rw'ibibazo kuri iyi si ariko icyo tuzi cyo nuko ntawe uba wagiye kandi wabiteguye kudufasha kugira ngo tuzace muri ubu buzima amaherezo tuzagusanganire uzabuje ubwo rero tubwiye ko dukenyera kandi tukaba maso ngo duhore dukenyeye kandi amatabaza yacu yake ibyo ngibyo Yesu turagusaba kugira ngo ubishoboze buri wese ubuzima buri wese ari gucamo uyu munsi ni wowe ubuzi ariko icyo twifuza ni uko igihe cyose uzazira mwami uzasange buri wese mu buzima yaba arimo ubwo ari bwo bwose yiteguye kugira ngo uzatugane we mu ijuru mu izina rya Yesu amen Yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuza na si